reka twe kwita no kuri aba jama babanyuzeho nyine nyine twikomereza ako shere hari ikintu ntambwiye neza nacyo nyine cyose ni neza ibara abantu muraziranye ntabwo tuziranye yose twahurira ariko nubundi nta mpamvu ako sinamenyana na bino birara kuko umereye he akibazo aba nasubiye nyine bakayitsiye tubagura nyine byatu nato nabo tuziranye nyine ahubwo nge mbamenye angaha ubu nk'abantu nyine bari binjiye bagusoma ahubwo we wasobanurira yanjye papa we n'umushuti wa papa eh nayo nyine tunayifungira aho ngaho kwanza twikomeye ikiganiro cyacu se nibyo nyine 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 biraho nyine amatemba ashyushye wanjye rubavu rwa mama se nawe uri gukabya uri gukabya kandi cyane pe kabeza rwose zo bidahanda mwari mwiza wo rwa gasabo koko miss mu ba miss bahiga bose miss uyu miss rwose mu Rwanda hose ari umuntu nakugereranya nawe cyashe sembizi kuko ngenda heshi mbona benshi urabona koko naba ngo kabeza uti washashe nawe rwose mba numva ntazi kazi shubanzu iri ku yunzo yawe idahanda mwari mwiza nkawe koko abahinzo bihanda wowe aya naga ari ugukabya ahubwo ni uku gutakageza ko yawe kumva nkubona rwose nkabona nta kindi kintu rwose nabukora nk'umwari mwiza nakunze iminsi mu baminsi kuko igisonga mu bisonga iseko yawe noneho yo yawe ucuri iseko yawe rero irarenze sinzi ukuntu rero narayivuga ubugeni unyigaragariza byinshi kandi nange ndushaho kubibona cyose ubwiza bwawe bwo bwonyine nta kintu na kimwe muri uru Rwanda twabugereranya ni nk'igisabo tu igisabo ntusi igisabo kukivugura kiza shabu yashiriye nyine urebye umuco nyarwanda nyine nta kindi kintu nakugereranya nacyo si ibyo nyine kubwiye ko ushafite nk'igisabo rwose yashiriye birumvikane Sacha kiri guseka. Wari kumwitaho n'ubundi abanga baje basaba ubwiye rero ntabwo bamenya gahunda zabo si byose. Kuko nyine nshuri ebyo ndagukunda ndakwemera cyane gafi konyine nsigaranye mu gihugu keza. Sha naho ndi umuntu wo nakugereranya nawe. Shemba mbyumva kandi ndabizi neza ku muntu. Kandi nanjye ndagukunda cyane. Urumuri rwanjye igihe ngeze mu mwijima ni wo ngaragariza inzira mbona byose nyine ubundi ko kiriya giseka kirasetswa niki tuvuga gushimishwa n'ibyo turi kuvuga cyane ubujajwa bwawe sha uwakumva ibintu murimo kuvuga aramutse nabisekemo yaba ari imbwa pe muvuga muri kubeshyanya ibyo se birakureba yewe we urumva ukuntu muri kubeshyanya uwakumva ibintu muri kuvuga yaba ari injajwa yaba ari n'imbwa imwe buto ngo umuntu ngo nife ubusu ni terapia ni barene ni tomusoni uyu kari umuntu uyu mukobwa wacu uramwita terapia nasoni ngo nife eh harya ngo ni igisabo bacundamo amata ni igisabo bajisha se shaho igisabo kiba giteye neza cyane reba umukobwa uteye nk'imbavu za se niwe urimo barita ngo ni igisabo wajurika kubeshyura n'umwana umukobwa uteye nabi kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru buri yamiga reba irushanwa riba hano mu Rwanda ry'aba miss wewe wari wajyamo warasunutsamo ibirenge wowe ngo ni miss ngo ufite inzobe ngo idahanda kimuno cyawe abandi bagira inzobe zihanda reba abandi bakobwa biwacu beza cyane harimo abakobwa muhura nabo nanjye nkumva bari kunsongesha gake gake abana beza bafite itoto reba iyo nzobe yawe kimuno cyawe wa musore mubwiza ukuri reba ukuntu asa ngo ni itara akuza abantu bari mu bitaro barara batsitara amanywa nijoro ibitaro byaruze kubera abantu batakibona none se wajye uza ukabamurikira ngo ni itara umva wafiwe harya ngo uri ifi uri tirapia uri barene uri tomusoni wowe uri uragara yikubeshya wa mukobwa we ntago uri ifi reka nkukure agaho ukunnyo none wamubwiza ukuri nturi ifi nturi igisabo nturi misi nturi n'urumuri umva nkubwire wa mukobwa we njyewe ndahari umva kimuno cyawe va mu nzira ahubwo asigaye aganira curuburu pande ariko wanza atari njye wabwira ntabwo ari wowe n'umugenga va mu nzira wowe twiganire
kibazo. Suzi ko nitonda rwose. Suzi ko nitonda. Shaka nzenwele, kanzo kubitwa mwana. Eh, uri sakuna nandi hano. Sakuna nandi. Wait, mwana. Mwana mwa chama chama. Uri kure kure ari kwato ata shaka. Umva, reka mbanere no kurenga. Iki. Kanze mbanere no kurenga. Imako tujye muri gereza ejo yawe, urashaka no kugwana. Gereza iki? Gereza iki? Kadusa sinzobe kama nayo. Devil office, isha kurwana nanje me. Kama nayo. Umva. Eh, bazi go mbaye fatisha. Sa. Sister, what's the name of the man? The canoe to do Sassinzo. What is all given in Zobinish? Muri Kamanayo Shinzu, you need Shirwawi, Nikamanayo Yawi, Nimaduneria, when it is Shinzwanga. Nishirwa. Uromus, Inguramus. Uyu need Kamanayo, you need that. You need that it is really involved with your general Maranana Jokura. Was your vest? You want to go to Rama Frank, General Muna, Janon Chukiri, none. Jiza kugwahereza kuko muzi nanga kuvuga imico yawe mibi none utangiye kunzana izo mike wa muhambo none umwababazwa n'ukuntu kiri kumubesha ngo uyu mukobwa wacu ngo nige saba ngo yasa namafi ngo n'urumuri reba no mwana ukuntu asike urafata umwana mwiza nk'uyu nguru yanyuze kaze kwiruka umubesha cyatwa dusimba turye indege wangize aho gasara we kama nabe ndana bifuza uyu nguru we ejo ndora dufata tubuye muri police umununa iyi ngi yacitse police akuyara yarayicitse uyu nguru wa mukundi icyuri uyu nguru akusunduka mbanze mbabaze mwaje kuboneranya n'umukunzi wanjye cyangwa reka tumuguteze wasashe inzobe wa muhamba yabwa n'ukuri shibere kumbeshya rwose ntabwo giye tubeshya barambije je nabwo nyanyu n'urusimba bwa bahungu siza hano baturutse jewe reka mikubwire byose neza ubushize nge ngurize petit frère indege tugiye ahantu pembeni ari nawe mfite narangize kama nayi mushupe yagize murye ni murye singuye imubaze ngo yabikwire gahumva nk'imvugo zakira mu muri kuvuga indege ni iki pembeni ni iki je namuguruje igihumbi urumva twigiriye ahantu duhura mu ngwe gukinisha usimba uyi ni makama nayo imwe nkuru ahubwo ihagaraye n'umujyi wose iyi ni imvugo igenda ahubwo sheri n'ubumve bari kubeshya bari kubeshya ikora kuri bebe nkuru uri aho shaka bro muraho wumva tubinyemo reka tubinyemo bro umva kabavugisha ukuri bebe umva nkubwire sheri bari kubeshya bari kubeshya oya ndashaka kumenya ibyo bavuga n'ukuri cyangwa barakubeshya sheri barambeshye barambeshye sunyize niki kigaragaza ko muvugisha ukuri niki kigaragaza kubeshya We know about the people. Nkingi wowe tukugiriye mu waje gutereta umubebe twanze kumubwira kuri karyasi yo muru wowe urazuzana n'ibintu by'ubugoryo uraturiririni note warangiza ukanga nuko umuntu yicara ngo abanze naganire n'icyana ubuze impamvu na jana ngungizene nako nakwaye mwanya ngo uvuge ngungizene karyasi yo murugo byo mu rugo nyine uri kubesha umwana ugasanga n'amafinga n'ibisabo rebo no mwana ukuna se aya kuzindu watuje amubesha se umva ntabwo wajya kubwira abana bo mu gikoma mani gusakamana ibyo bintu by'imitoma yangwa imatimba mu birere kwa matanga icyansi nabyo asikamana yowe bebe reka mubwira ubwenge uzi guhitamo neza hitamo abasore b'icyerekezo vision 2020 gaba twahageze nta kibazo dufite we ureba umusore nk'uyu nguyu yana bagize irukana kama nayo usigana n'abasore bazima sha bari kukubesha gusa abasore bo mukuru we kubita umukuru wo mubwira utamu gukora nk'uyu mubaze ngo ubumve ibintu kubyisha shiri byari kuvuga n'ibyo cyane ahagarika wari je shiri barambeshe rwose byari kuvuga n'ahagarika kuri barambeshe umva wi mwe mwaje kunira yo n'umukunzi wacu no musore wange namu gutuye curuburu wiho amubona size nize ngizi weho american wa kintu petro zara hanze baby reka mubwize ukuri ikama nayo twanze kuyivungira nge naje nkiniga napfusha ndavuga ati bitewe n'ukuntu muzi yabarezo n'umuntu bwe yari no kunyikanga bitewe n'ibintu adukoreye umuhanga ageze kuturira ibice none nge ndaje hano nje kwibindira icyaka nakuretse uravuza uritaratse urarangije kibuno cyawe wanze kona nivugira urashaka no kurwana twebwe uyu nguyu nimba byemera ringa igipangu tugera hano hanze twebwe baraturekwe twebwe nukika polisi we cyangwa ugaca ku murenge turata twembe umva ngenda kunere iki kurenge n'undi utamana tuzongera kuzakinisha amagenge n'umuntu kandi sikirisi
ngizukuri barambeshye rwose barambeshye ibyo byose ari kugana aga rukuri w'insenge namwe twahuriye ki papa tuzi twahuriye ubu ngenda gake ngo nago bakuzanga muri ziro kanitse za matimba papa ntabwo uri ukakashore kirwa kagenda gashuka abantu wewe ugizeho nawe ushuka petit frère umugira kamanayo wewe turi igihumbi cyacu mani udushyirishe tuvuye gereza n'ubu tuvugana n'umuntu kandi narabivuze nabyo sheri ya makampani wajya kumbwira mu rugo rusibirirwamo yati bari kumbesha ibiki cyo bari kumbesha rwose izima ibo bona abotuziranye ibibone sino narusimbi nyina rwose akushe urabona ibugari nkaje nakintu rusimbi koko oya sheri nabyumvishije nabyumvishije sheri sheri mbabara sheri bari kumbesha rwose bari kumbesha iyi ni imbogo ni isokano cyo mu isantere y'ibintu bayo mana aho yahagera kama nayo wanted yarahanza abantu bose ari kuyishakira sheri abantu nabo tuziranye rwose bibi gukora urata ntago mbyumva ntago mbyumva ibintu murimo iyi ni imbogo birara akusimwese kunaya n'umukunzi sheri rati bibirara nubyumvira rwose bari kumbesha twakije itama gasorekeza kikerekezo petit frère wanyu uyanga nabivuze ngewe dore icara hano bro turahari ngaho ukina mu bwira umukoro wa mwese uteze uteze na mari uje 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 umva bro tsere tsere hamwe ngo njanga habaye cyangwa mu rwanda kuntu aka bikagiza hanga pasi habaye cyangwa bareka mbikubwire dore yari umukunzi wanjye uyu muhungu nyine cyagihe uza twari turi kuganira turimo tuganira nyine iyo kwa nyine bintu bizima amana business ariko uyu nguyu nyine ya uyu nguyu yaje cyagiye muzanye arangije nyine ambwira uburyo ari ibirara bano bave no muri gereza banywa itabi urumogi banywa urumogi ni itabi byose bakina n'urusibe banywa itabi n'urusibe n'urusimbe eh nimba gutyo bimeze rero nabuze na dendo yanjye nta kwanza bavanga mwese mwe mugumye hanga ngikamagaba bayobozi baza hanga mukuru mudugudu n'inya gutabara papa ahamagara izi ninzererezi ntabwo muri bunchike mwese ngikamagara mukuru mudugudu izi ninzererezi bahamagara uri inzererezi nkuru uraje rebe noneho bintu badukorera ibi uyu we bari no kumushakisha aha hanze bose papa pas iki mutuze ntari kugera zana guta tauta uje watuje bagamagara umuyobozi mba cika hano mu rwanda mureke abayobozi bazangana babukemure oya wiye gusaba imbabazi wiye gusaba imbabazi cika nawe aje mu guhaya reka umuyobozi aze reka mwebo tebo kandi wanjye havutse ikibazo hari ingegera ziranga ngo z'inzererezi zinkubi mugi n'amatabi n'icyo byose na dendo wanjye nayibuze papa pasi zara ninyagutabara ndabikubwira gira vuba simuka vuba gusa nta kibazo sawa bahamagare inzererezi yo kwasa umva mureke abayobozi buze ahangaha ibindi bisigaye turabikemura ngo ubuyobozi bwahageze ibi ni ibisambo ruharwa umva ceceka nongeye kumvugira ngo uhita umanukana imyenda y'abana bawe ibyangombwa ndetse n'ikindi kintu batunze aho ngaho dore ko ari n'imbwa zirango muri se zifite wowe nsanga muri ka kazi muvuyemo none aho ngaho kandi ntuze wenyine uzana imyenda n'ibyangombwa kuko kuzagaruka aho ngaho ntabwo bishoboka iminota ibiri mu yo mungezeho kandi